Bebe baratangaza koko nibyo umunya Senegal umwe mu defenseri wabo bavuga yuko arimo kuzamuka neza cyane cyangwa ari mu beza bari bafite witwa Ariswane yamaze kugera inyarugenge uyu musore aje mu ikipe ya PL Football Club mu bivugwa mu bitangazamakuru by'iwabo niba atarimo wenda kwibeshya cyangwa se gukabya kuko ari gihe usanga amakuru ya transfer akomeza kubibanga uyu musore Ariswane aratangwaho ngibihumbi 70 by'amadolari ibivugwa iwabo muri Senegal iyo byavuye iwabo aho umukinyi mwiza iwabo uzwi ushyira mu byo mukamubona muri AS Dakar Sacré Cœur no yungu yu rwose ushyira mu byumba ukamubona no mu defenseur ngo waruri kurutize n'ama equipe y'Iburayi gukora yo test se tukari iwabo biborohera kandi bivuga ko negotiation zaraguranye cyane kuri APR kubera ko yari gifite amasezerano na AS Dakar Sacré Cœur yo kunegosia nawe rero yo furusi ishobora kuba ari namesha ahubwo ntago APR yifuzaga umukinyi muri axe centrale waba uri hejuru ya Clema cyangwa se inusu waza gukina nawe ntago ava wabo byo ntago afite amasezerano ntago ava udatanze furusi bivuga rero ko yaraye Kigali umu manager ubahariya yayemereye BNB yuko yabaye meilleur défenseur de la saison muri championnat Senegal ubundi biratangaje do kubona umukinyi nkubaye umukinyi mwiza muri championnat Senegal ibirimo aba scout benshi ashora ku devia kazi Kigali atambutse amazi magara gibura aba Senegal byarabatangaje kona APR yaragiye yatorewe no muri yo negotiation yatorewe nka myugariro mwiza wa saison irangiye muri Senegal afek Kerstir Doje no mubora mu defenseur aba bola mu droitier akinishe kuguru kw'iburyo yivuze ngo ushobora kubona mariage na Clément yego ariko Jado muri Laurence sinzi ukuntu nazita mu Kinyarwanda cyangwa se ya mipira kikasire linye wa Senegal bavuga ko ari umuntu kabisa imipira iva mu bwugarizi ijya mu busatirizi yewe no muri nabona ashitse no kuri Cisse le patron wa equipe A no umuntu wari uri muri projet cyane kwa Kongo biravuga ko yaragiye kugenda hanze abasenegera kubyo ko baguze mu defenseur mwiza bamutanze wa menshi numukinyi yakinaga muri iyo kipe nyine ya AS Sacré Dakar ariko numukinyi wa Academy Darussalam niyo yamurese niyo yamurese ari Jalaf akaba yaramaze gukina ikipe y'igihugu ya Senegal teje imyaka 23 muri eliminatoire za Event Rua akaba rero yaranakinye imikino ya Shan akaba yarabaye defenseur mwiza wa championnat mu gihugu cya Senegal yakinye Shan urumva ari muri selection olympique yakinye Shan ikinye Shan urumva yarerewe muri ino academy yitwa Darussalam Shan batwaye yego numwe bavuga ko rwose numwe mu bakinyi muri Senegal bavugaga bati bongiye kurema mu defenseur ukomeye akaba rero uyu musore kwa kundi n'abakinnyi babahamagara mu ma equipe nationale ariko ugasanga harimo batari baza yajyagaza gufasha abandi imyitozo subira inyuma mbere kukomeza jarika mu magambo bayingana ejo bundi ngira ngo muri nuzi heruka rassemblement heruka yari muri centre de développement technique yabo yitiriwe Jire François Bokandé yari arimo nawe ntuzatubwiye ko subiramo magambo bayingana yatubwiye ko APR yasitinze standard ko kugira ngo yinjiremo ugomba kuba either uri muri selection A umuntu agushyiramo akakubona uri kumwe na equipe nationale yawe cyangwa se ugaragara muri selection ya Shan y'igihugu cyawe cyangwa se namaburaburizo niba uri muto winjiye mu ikipe y'igihugu y'abatangije imyaka 23 yatubwiye ko yeza ari so standard bashyizeho uyu nguyu muresha tumbwiye ebyira arazujuje kumbwiye ko ari muri selection olympique akaba ari muri selection ya Shani banatwaye ubwo igisigaye nubwo hatana nawe ngo yinjire kwa Ariusise avuye iwabo bamaze gukina umukino batsinzemo Diambar ibitego 7-2 yari mu kibuga 7 byose Academy Diambar 1-3-5-6-7 ari mu myanya ya mbere avuye gukina uwo mukino impamvu mbivuze ahari we na nuko n'umutoza mushyashya Darko ashobora kuba amubonye fizikima arimo akina kuko biriya bihugu
n'abasore bakunda gukina cyane bakunda gukina cyane bivuze ngo ashaka kuza muri APR muri pre-season ibyumweru 8 n'ubundi bya pre-season ariko we urumva ko abakiri fresh amaze avuye mu mukino avuye gukina umukino bakinye tariki 20 gacungwa no buryo hagati muri season tuzahura na fatiga nkije nabyo kurumva ko kuwita uzaperiri minatangira kongera ngo Jado nari nemo ngenda ndeba amafoto ndeba niki baba mwandikaho uyu numukinyi navuga kuri ku rwego rwiza ku ikipe ya APR kubona umudefenseur nk'uyu share amaze kubitugarukiraho APR mu gihe yabimubonye koko uyu numukinyi byibuze ureba ukavuga uti numukinyi ufatika numukinyi ufatika numukinyi ntekereza ko hari cyo yakongeramo mu ikipe ya APR aba ni abatletu ubona ukavuga uti byibuze nanye ngize ikize niba bamurwaniraga na Hilal kuko mbonye ari mugenzi we wundi APR nawe yashakaga bitangazamakuru by'iwabo cyane cyane kinyamakuru cyitwa Record n'ubwo nago umuntu akita ariko ndiye ko no heruka Dakar ni Record kikaba cyaranditse ko uyu musore wundi we umwenda yambaye se niko yambara ya kipe yawe niko yambara yamaze we kujya mu ikipe ya Al Hilal yo muri Sudan kipe yarishyushye umukino nawe bagombaga kuzana ngo APR yari bashatse ari babiri ndiyo nagize amahirwe kuganira n'umwe mu manager w'umupira w'amaguru waho ambwira yuko mu byukuri bafite demande nyinshi cyane zo muri Afrika y'Uburasirazuba cyane cyane amakipe muri Tanzania yateye intambwe arimo aragirana amasezerano y'imikorana n'amaklebe yaho bivuga ngo abeza bo muri Senegal ubungu baza muri Simba abeza bo muri Senegal baza muri Yanga bagagirana ama MOU y'ubufatanye ngo igihe yabateye imbere ari cyo babona no muri amakipe muri Sudan ano makipe akomeye ano big clubs muri Sudan so bivuga yuko rero bidatangaza mu byukuri ko yarafite demande nyinshi ari makipe atandukanye akomeye ariko wareba nibyandikwa n'ibinyamakuru byari aburyo wa mugani cyatubigarukwa muri za transfer ibyo iwanyu bandika kurakubwira ati ni negotiations zagoye ikipe ya APR ireba mayero arimo arandikwa hangaha niba ari byo ni negotiations zagoye ikipe ya APR ahubwo aba Senegal batangajwe n'ukuntu APR nayo yagiye mu isoko rya Simba na Yanga kurwanira abakinnyi gutyo. Bumva ifite ambition kame mugomba gushaka quelque joueur de meilleur. Kabisa. Ahubwo uyu nguyu nanone ubujyo nabonye style de jeu yakina Jado n'umukinnyi ushaka gufasha no muri trois défenseurs, ba défenseurs batatu ko ari huta. Antelme ya Kuvechi. Yashoboka ko wenda Darkonovic ashobora kuba afite indi option ashobora gukoresha aba defenseri batatu we na Yusuf na Clément uko burya biba bisaba umwe mu badefenseri bihuta cyane muri abo ngabo kugira ngo akurize ukuvertire ubwo kuri APR n'ukureba adaptation ye niki ariko iyo yose we agari umukinje muri test niki umuntu yavuga oya uyu ntabwo ari umukinje umukinje gusinya ni umukinje uje gusinya kandi umukinye ahubwo umuntu anitizeho nuko yafasha APR gutanga umusaruro mu marushanwa nyafurika ubu twamaze rero kwinjira mu isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi APR Football Club chairman wabarutse gutangariza ishusho ko na igihe ko bateganya abakinnyira ngo batari munsi ya batanu bazaza bavuye hanze y'u Rwanda muri iki cyumweru ubwo reka dutegereze tugende tureba rero uko bagenda baza buhoro buhoro reka tuze tubikomezeho n'andi ma equipe ku makuru mu kugenda avugwamo twamaze kwinjira ku isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi hano mu Rwanda saa 7